Ye, birangiye ngiye mu ijuru we, kandi mfite Imana ideni ko byatangiye. Nk'uko mubizi, ndacyari mushasha muri Amerika. Nk'ubu tubana ngaruye muri rya soko, ngaje kugura amata y'ihene. Izi wagira ngo arwaye bwaki. Ziranzana z'abazungu ziri gutwara ibiki? Yemwe ba muri mu biki? Nyako cyangwa niho cyane kimoye nyina ndi kureba. Ye, nkabivuga ngo abazungu ni ibiwinini, dore byateye amateke mu soko. None se ko ndi kubona utangiye kureba mu ngutiya, nizo zatuzanye? Wajya ahantu hari imiti. Aha ni he tugiye? Ntumbwire ko ari ahantu hajyana abantu ikuzimu. Oya, sininjiremo, sininjira, ntaho njya. Njye kwihisha yemu, ntago ninjira. Abikora umugabo bigasiba undi. Ewe we, kanisha.